ni amahoro, icyo twifuza ni amahoro, icyo dusaba ni amahoro, ni amahoro, icyo dushaka ni amahoro, icyo twifuza ni amahoro, icyo dusaba. Amazina yanjye banyita Ndayizeye Merci. Izina nkunze gukoresha cyane ni Menda Boy, niryo zina nkoresha mu bihangano byanjye nkora. Ndi umunyabyinshi w'umukombe, muze bamwitangira abakunzi babisetsa. Mu rugo ni mu Minembwe, aho ni Murenge nta handi. So nkaba ndahangaha muri Kenya ahitwa Kitengela. Menda Boy urumva ni izina, ni amazina yanjye yombi ababyeyi banise. Nashatse kugira izina rimwe kuko numva ari ryo zina rinyoroheye cyane mu bihangano byanjye. Menda Boy bisobanura ko ari Merci Ndayizeye. Ibi ngibi by'umuziki mazemo igihe gitoya cyane, natangiye umuziki mu kwezi kw'icyenda kuno mwaka ushize, ariko kuri ubu ngubu maze kugera ku ndirimbo 8 nizo mfite, ariko nta video ndakora, ariko bitegure kabisa mu minsi mikeya ndaje mbaheze umuti. Ndi umuntu ukunda umuziki cyane, niyo mpamvu yatumye nanjye mvuga ko ngomba kuwukora, kuko numva ko ari nk'impano yanjye, kuko ndawukunda cyane, ni impano yanjye kabisa, nta cyatuma ntawukora. Indirimbo nkunda yanjye cyane ni indirimbo mperutse gusohora nayise Icyo Ngukundira. Urumva ni nka ndirimbo cyane kabisa numvishe nakunze, sinziga nimba ari Kinshasa, ariko kabisa iyo ndirimbo kabisa niyo mbaye nkuhagararaho. Indirimbo yanjye natangiriyeho ya mbere nayisohoranye n'umukongomani witwa Monokole Mbisent, aho nta handi ni Bukavu muri Kongo. Niyo ndirimbo nakoze yanjye ya mbere yanjanye muri studio, kandi nabimushimira cyane mubwira ati big up Monokole. Indirimbo yanjye ya kabiri nakoze ni indirimbo nakoranye n'undi nawe witwa DM Baby, nawe w'umukongomani. Urumva izo ni nkazo ndirimbo natangiriyeho kabisa nakoreye muri gakondo. Mfite nshasha isohotseyo nabatereraho kapela kidogo nyine mukumva. Je ne vis pas sans toi, tu es tout pour moi, ma vie sans toi, je ne pense même pas. Gukunda kurusha umubyeyi wakubyaye, kuko ndabizi nzagusaba babone nkujyanye. Tout dit qu'il est trop tard, mais l'amour n'a pas d'état. Menda Boy kabisa kabisa, ko ngako ndabizi abenshi kabinjiye wa dawa shora kuwatererao kapela nayo kidogo. Ebu sifa za mdomo zinapigisha matako, kurudia yako itakuwa shida yako, tena nafasi yako atapokea mwenzako. Mimi Menda Boy lazima uwe mpole. Ntangiye umuziki abavuga bakomeze bavuge, ntangiye igikorwa abavuga bakomeze bavuge, ineba sintinya icyo nzi icuzi nuko mwikundira, nuko wikundira, impano indoto sentiment, zanjye ni umuziki, sintinya umuziki, njye mfana umuziki. Haha, naririmbye y'Imurenge kabisa, irahari indirimbo yitwa Mambo ya Minembwe. Naririmbye mvuga ati kubera nyine kari akarengane abanyamurenge bari gukorerwa ruguru akenshi cyane cyane, iyo ndirimbo ni nkacyo cyatumye nyiririmba kugira make nshobora no kwita ngo save Murenge, save Murenge kabisa. Naririmbye ngo Minembwe kuna mambo, hiyo mambo mimi na nachakando. Minembwe kuna mambo, hiyo mambo mimi na nachakando. Mauaji na upolaji, watu wanauawa, ngombe zinaibiwa, Wanyamulenge wako Minembwe wako, Wabembe wako Minembwe wako, Wafuleru wako Minembwe wako. Mwache vya ubaguzi, mwache yote, mwache. Minembwe tuna wajeshi, wanawanagisi tunauawa. Minembwe tuna vijana, ndivyo wanaita auto defense. Mungu awasaidie tena awawezeshe Wanyamulenge wako Minembwe. Yanje ndabona ari heza cyane, ndabona ko mu minsi za tuzaba tumaze kugafata nyine. Ntabwo ari ibintu byo kwiyemera, ndabizi njyewe, kuko iyo wumva wifuza ikintu lazima ugikoresha imbaraga nyinshi kugira ngo uzakigereho, kuko nje ndateganya ko imbere yanje hazaba ari heza, kandi N'abadukurikirana abakunda umuziki nyamurenge, support kabisa yanyu irakenewe, muzatuzamure kugira ngo turebe ko mu minsi izoza iri imbere tuzaba tumeze neza. Njyewe ubusanzwe nyine nababwiye ko amazina yanjye kabisa banita ni Menda Boy, ariryo Ndayizeye Merci. Niyo mazina ababyeyi banise. Ndi umunyabyinshi w'umukombe, umwishwa w'abagorora. Iwacu ni navukiye ahantu hitwa mu Mibunda, aho nta handi ni Rukombe za Gashasha, niho mu rugo. Ubu ngubu twari dutuye ahantu hitwa mu Minembwe kuri Mishasho. Icyo nshobora kubwira abakunzi banjye nta kindi, ushobora kwinjira kuri YouTube ukareba izina ryanjye ni Menda Boy, ugakirika aho ngaho kabisa ukareba ibihangano byanjye, uba uri umukunzi wanjye, warangiza ugakora na subscribe na share. Sawa. Ni amahoro, icyo twifuza ni amahoro, icyo dusaba ni amahoro, ni amahoro, icyo dushaka ni amahoro, icyo twifuza ni amahoro, icyo.